Ugahita ushyiramo na Gasogi zigakubagana. Cyakoze numvisha APR DC ifitiye impuhwe Kiyovu, baravuga ati Kiyovu nta kibazo tujya tugirana. Baranarwanyire. Baravuga bati ya PAM na BAK, reka Twaba tubabahaye. Reka tuberebe uburyo twabatiza, tunakomeze tunababahembere, kuko tugiye kuvuga ngo bahembe twaba tugiye gushinyagura, urumva? Rigani niwe ujya ubwira Rayon Sport ngo irakennye. Rigani rero, ibi bintu ntukajya ubikora kuri Rayon gusa, hari amakipe menshi akennye, bose ujye ubabwiza ukuri. Na Kiyovu Urumva, irakennye. abantu bavuye Kiyovu muri sinzi niba Kiyovu, twabanga irakennye. abantu bavuye muri Kiyovu bari mu kizuru muri APR namwe muri izi, si ngombwa ko amazina tuyagarukaho. Nimukorere ubuvugizi iyo kipe yanyu tuzi ko mugikunze ku mutima. Abantu bavuye muri Kiyovu bari muri APR. Bari muri APR. Kandi bari imbere. Barimo. Barimo. Cyane. Bari mu bari kizuru. imbere. Nimukore ubuvugizi ku Ese bayobozi. nubazi? Ntabwo mbazi, njye ntabwo mbazi. Mugende mufata abakinnyi bamwe na bamwe Uzabamenyera mu Rwanda. mutazakoresha, aho kugira ngo muhembe abo bakinnyi batabakinira. Mwabitiriza Kiyovu, Kiyovu nayo ikagerageza ko nta bavandimwe banyu ntacyo batwaye, ni fair play. Kuko urumva abakinnyi baba bari mu ikipe bari gukina, uvuga ngo isaha n'isaha uzagarura forme tuzamugarura ishyorongi. Cyane. Ariko unafasha Kiyovu Abayovu kuba baravuga bati- yazangana muri shampiyona. Ubundi Kiyovu yagiye abakinnyi benshi mu APR pe, benshi batabarika, benshi. Cyane. Bande aba bana baheruka. Ba Juma, ba Rwabuhiya, abangaba bayivuyemo, ba Kedi. Benshi, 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 benshi. Ubwo rero ni amakipe afite uburyo Ba abanye kandi Ombolenga. abanye neza. Ariko iyo mutualité ntabwo yaba ari nziza kuvuga ngo reka tubatize abakinnyi mu buryo bwo kubafasha. Burya gutiza umukinnyi, umutiza mu buryo bw'inyungu za Ariko reka kipe nkubwire igiye ibi. gutiza n'inyungu z'abo bakinnyi. APR ivuze ngo Kiyovu tuguhaye BAK, tuguhaye Na APAM, bro, ntabwo inyungu nyinshi ari za APR. Na Pico bashobora kumugarura. Inyungu nyinshi ni za Kiyovu. Ariko APR nayo ntibikore mu nyungu za Kiyovu, ibikore mu Oya, nyungu APR yo- zayo n'inyungu z'abakinnyi. APR ni ugufasha Kiyovu kubera yuko nta Ni ugufasha mafaranga bafite. Kiyovu. Yego. None se APR ibaye Reka gufasha nkubwire Kiyovu? uburyo babafasha Kiyovu. Oya, ariko ntabwo byaba None se bagiye kubagura babona ayo babaguze? Ni ikipe. Nyine ubwo ndibaza babikoze mu buryo bwo kubafasha, umunsi bahuye nko ku munsi wa gatanu wa shampiyona, bakavuga ati twarabafasha, twabahaye abakinnyi, natwe muduha amanota, ntabwo byakoroha. Oya, ibyo ni Ubwo gufashanya kujemo. APR ni ikipe Oya, professionnel. byihorere. APR ikeneye uyifasha se? Bazanye ibyo Iyo ni gufashanya. amateurisme. Ibyo gufashanya Ibyo byaba biba ari ku makipe banguhe. atarabigize umwuga. Babatize abakinnyi mu buryo bw'inyungu za APR n'abakinnyi ba APR kugira ngo bongere bagaruke kuri forme zabo. Ariko nanone nyine kugira ngo APR bibona no mu yindi hango yo gufasha Kiyovu, ko Kiyovu nta mafaranga ijya kujya ku isoko. Ariko sifashe Kiyovu gute? Reka, Kiyovu nayo yagiye irwanaho. Makipe Kiyovu nayo yagiye irwana kuri APR. Urabishima se? Kuko njye mvuga APR Oya, baraguriranye neza. Baraguriranye. Bagiye Kuki umubano mwiza mu ekipu wangu? Ubuhahirane ese wangana? Ubuhahirane. Ntabwo njye Ubuhahirane n'ubutwererane. Ubuhahirane nabukunda. Ubuhahirane. Guhana abakinnyi. Uwo mubano mwiza ntabwo ukuraho rivalité. Guhana abakinnyi. Ntabwo ukuraho guhangana. Oya, guhana abakinnyi. Kandi si mu Rwanda gusa. Nese hari umukinnyi wagiye muri APR agendeye ubuntu? Hari ubwo bamufashe ngo bavuge ngo uyu mukinnyi yari uwacu, nimumufate mumwijyanire? Ntabwo bari kiritemo. Oya. Nkuko bisanzwe, Ariko hari abagiye bagifite African amasezerano, kandi Kiyovu yari ifite n'uburenganzira bwo kuba yabima APR. Ariko wa mubano mwiza. Imbaraga zabaga nkeya icyo gihe kuri Kiyovu. Oya, ni impamvu ziri sportif. Cyayiberi, wowe ibintu uvuga we ntabwo Ni bizi. Iby'umubano- ni izindi mpamvu. Iby'umubano hagati Keretse y'amakipe. Kiyovu Ni izindi mpamvu. igize Imana ikababona gusa, nibwo bakubwira uburyo bishimye. Ahubwo bazajyayo, nicyo twasigara twibaza. Ariko ubundi baramutse bagiyeyo, Kiyovu Ariko yabyungukiyemo kuko pe. ari muri Kigali bashobora kujyayo. Ubundi abakinnyi benshi baba kari muri APR ntarinze. Ubu APR bya bindi bumvaga abakinnyi bose barwana ngo no kujya muri APR ngo babone contrat, ngo nubwo ntakina, ngo nkamara umwaka ngo ntakina, ngo CSS konti zajya ziba zibyimbye, Are we. ziriho zimeze neza. Are we. Ubu muri APR hajemo ikintu, ubu abakinnyi bazajya bahembwa accordingly. Ni ukuvuga ngo Performance. bitewe n'uko bitwaye Performance. n'imikino wakinnye na performance. Bitari ibyo ushobora no kuzajya usanga uri muri manka nta kintu kiriho. Ko ni akantu keza APR yazanye, naragakunze. Ese ko bafite contrat za MINADEF kugira ngo baracyagira iza APR? Hey, ko bimeze. Umukinnyi wa APR ni umukozi wa Minisiteri y'Ingabo. Ko bimeze, ako kantu ni sawa cyane, naragakunze, kuko biriya bintu byicaga abo bakinnyi. Ubwo rero iyo APR tuyikomozeho, nayo irimo irakora imyitozo ejo, n'ejo n'uyu munsi bari babaye ikiruhuko. Byari ku wa mbere, ikiruhuko bari bakibahaye ejo, si byose? Baruhutse Ejo ntabwo kuwa kabiri. bakoze. Kandi Baruhutse kuwa mbere, Baruhutse kuwa mbere. Bakoze ku cyumweru, baruhutse kuwa mbere. Ejo ntabwo bakoze, ndabizi neza, ntabwo bakoze imyitozo, barayisubiramo uyu munsi. Barimo baritegura Simba Day, bazaba bari Tanzania rwose ku itariki ya 1 niba nta gihindutse, cyangwa kuri 2. Ariko ni ku itariki ya 1 niba nibuka neza cyane, nibwo bagomba kuba bari hariya Dar es Salaam bitegura gukina n'ikipe ya Simba Sports Club iyoborwa n'Umunyarwanda. Cyane kabisa, bagiye bisanga basanzeyo Regis wamaze kuba CEO wa Simba, yari vice chairman w'ikipe ya APR. Ahubwo ubwa APR igomba no kutangira ikatubwira gahunda yo gutangira gutekereza uzamusimbura ku mwanya wa vice chairman. Ubwo rero nuko bimeze, APR rwose izagira ibihe byiza hariya muri Tanzania nyuma yo kuvayo mu mikino ya CECAFA Kagame Cup. Igiye kongera isubireyo, ubwo bagomba no kongera gutegura match kandi ya Azam, birumvikana neza. Ariko APR ifite akazi kenshi navuga cyane. ko ari match nziza, navuga ko ari match nziza mu by'ukuri zigomba kwerekana igipimo, zigomba gufasha Cyiza cya APR. Coach Darko. Bazajya guhura na Azam, ariko byibuze yo reka ni CECAFA imikino yose, ariko warakinnye na Al Hilal, ugakina na Simba, shabro ujya guhura na Azam uvuga uti: "Jyewe nkomeye aha, ndwaye aha." Buriya Simba yari yikoreye akantu keza kwitumira muri Simba Day, bivuze ko igiye kongera kureba umupira wa Tanzania, kubera ko Uriya mufana- Simba na Azam muri saison ishize zasaga n'aho ari ikipe ziri ku rwego rumwe. Simba yasoje ku mwanya wa gatatu, Azam isoreza ku mwanya wa kabiri. Bivuze ngo rero ushobora kubona ishusho ya Azam muri Simba, kubera ko n'ubundi ni umupira wa Tanzania kandi n'amakipe ari ku rwego rumwe. Bivuze ngo rero ni nkaho iteye ibuye rimwe ikica inyoni ebyiri, yitabira ubutumire bwa Simba nibyo, ariko inagiye mu rugendo shuri rwo kumenya ngo Azam ikina ite dukurikije uko Simba yakinaga n'urwego rw'umupira wa Tanzania. Bivuze ngo rero no kwitegura n'ubundi Azam muri mukino wa Simba Icyo Day. nemera, APR izakina saison yo mu Rwanda, ni imwe mu makipe muri 13 ya mbere izaba yariteguye neza. Shaka mbese ni ukuvuga ngo byibuze noneho turayibona neza iryoshye kuri Super Ko Coupe. bakoze imikino myinshi. Izaba yariteguye Kuri neza. match yabo na Polisi kuri Super Coupe tariki 10, APR izaba yeze, imeze neza, ihiye. Tubare imikino bamaze gukina. Itogota. Bakinnye na Rayon Sport bwa mbere ku ikubitiro mu mahoro. Bakina na Polisi. Bakina na Polisi n'ubundi mu mahoro, amakipe Iyo ni akomeye match hano mu ebyiri. Rwanda. Match ebyiri Bajya muri z'amakipe CECAFA. akomeye. Bajya muri CECAFA, bakinayo imikino ingahe? Bakina na El Merreikh, bakina na Singida, Imikino ine. bakina na Villa, Umukino wa gatanu. bakina na Al Hilal, Umukino wa gatandatu. bakina na Red Arrows. Umukino wa karindwi. Kugeza icyo gihe bamaze gukina imikino irindwi, wafata nka Kandi amakipe pre-season. yose arakomeye. Bagiye gushyiraho Simba ya Bajya gushyiraho munani. Simba ya munani. Polisi ya Bashyiraho cyenda. Polisi ya cyenda. Azam ya 10. Azam ya 10. Bizaba ari ibintu. APR tuba tumaze kuyibona. Sasa rero noneho bagaruka i Nyarugenge, izi ngizi ngo za Rutsiro, ngo za Musanze, ngo nimusha njyewe nzaba nirebera. Uramya ko bazabatsinda se? Amakipe ko yiteguye, ariko urumva bazaba barusha ku kantu ko gukora imikino myinshi cyane. no kugira ngo Kandi abakinnyi bamenyere abakinnyi bamenyerane, umutoza amenyere abakinnyi, kandi amakipe akomeye wa mugani byanze bikunze ako kantu kari time bazaba bakurusha andi makipe ataragize pre-season ndende cyane. Nk'ubu wambwira ngo bahita bahura na AS Kigali igiye gukora imyitozo ibyumweru 2, indi kipe imaze hafi amezi 2 n'igice, ntabwo byaba rythme, ntabwo aba ari imwe. Twajya kubonera umupira, umuntu arakugaragura nyine wariteguye gutyo. Gusa Rayon Sport Umuntu akakugaragura. bazahura ku munsi wa gatatu, nayo iza imaze igihe iri kwitegura. Reka tuyinjiremo. Izaba Reka tayari. tuvuge kuri Polisi. Muri ya ordre yacu. Muri ya ordre yacu. Kuruwasa. Iyo ni kuruwasa ku mato tujya ku manini. Nubwo twatarutse, ariko APR tukayishyira hejuru ya Polisi, twabanje APR kugira ngo tubanze Polisi. Oya, APR ni ingingo yizanye. Ni ingingo yizanye. Hanyuma Polisi. Polisi rero iri muri Uganda. Polisi iri muri Barimo Uganda.